Metro Boomin, make it boom. Sewe mugabo ko ndebye ibyo binanira. Vaho ndakuyamye ubundi wowe. Kiyamishatse guca amazuru. Shana kiyamye guca ibyo bihirite byawe. Reka nkubwire. Ubundi ndi umugore koko naramushatse cyangwa narashatse. Baze witondere. Reka mbaze nkubwire madamu. Soka hanze. Bira mu nzu. Genda. Mbega urushako. Harya ngo witwa Doni. Oya ahubwo uri Doni yene. Umva, none turaserera. Maze cyangera. Hari ikihe kibazo sha? Mu rugo baricanye. Bureka mumbwire. Tugende mu rugo baricanye. Mu rugo baricanye. We. Soka nga. Meze gute mugabo induru ndimo ndumva n'izibiki. Bahora ni. Umva. Induru ziri hano ndikumva n'iziki abana mwabaje. Ngizimana uraje. Ngizimana uraje. Abantu bakuze abantu niko mugabo umuntu w'umugabo nka. Abana barabyuka birukanka bambaye amakariso. Ese mugabo ntabwo inshingano z'urugo ntabwo zizi. Ngizimana uraje no mugabo arandembeje. Mbabari icara hano none udukiranure. Uno mugabo aranza arananiye icara hano. Ibyo bibazo byanyu. Umva icara hano mugabo bayo hano. Mujye kuryama shamba. Bayo hano. Gusa murabizwa ni ese si ukubera ibibazo byanyu numva hano. Uno mugabo agiye gutuma abana barwara pe. Bwake. Ako se bwake mugabo nagira ngo nkubaze. Inshingano zawe z'urugo urazuzuza. Sukubera uyu mugabo se bubu. Nazo yuzuza. Reka mubwire mudugu. Uno mugabo nta kintu ashoboye ni ukunywa amayoga. Cyakora umubaza aho rwahiye. Aho ngaho hose abahazi. Iko nyumvi igire nyirakabetezi nkaho ubizi. Genjana nawe. Mudugu reba nkuriya mwana ugiye mu nzu mukuru. Reba nkiriya kariso yambaye. Ubu ngubu uriya ni umwenda waguriye umwana. Ahubwo kirirwa kingu. Ese wako bibona bimariye iki? None se njye nijye wihahira. Umva mugabo. Wanyweye mu rugo ngo njye nihahira. Umva mugabo. Iriya myenda ni abana bagomba kwambara muri ino viziyo tugezemo. Nta n'inifomu yabaguriye. Ese mugabo ubwo ntiwasanga mada uyu mugabo wawe anywa inzoga? Ndakubwira ko ari ikabetezi ni umubu mugabo. Ubwo ntiwasanga anywa za nzoga bitanga amarira y'imbwa za zindi bita dunduko. Ngo mugore utoga niba ari mugore utoga niba ari amarira y'imbwa. Ese ko nubagize ikibazo nkaho bawazinguriye? None se ikibazo mfite nuko utajya uhahira urugo. Ahubwo araza akasinda reba mu kanya amaze kunikagura arankubise ubu se uyu mugabo ubundi. Nawe urabizi. Bureka. Mada ubwo ntiwasanga wenda nk'iyo muryamye abareba inyuma ntiwasanga muterana muhekeranye nk'indahagana. Uno mugabo umva ntago nawe umbwiza ukuri wewe baba bataguhaye ukaza kubwirwa wasanga murara muhekeranye nk'indahagana uri kumva mugabo uri kumva mada ushobora inshingano zawe kutazuzuza ugasanga wenda nampahira reba n'abana iko nyumvi uriya mwana mukuru none uriya mutoya we tumaze icyumweru muri uru rugo tutararya niba murara muhekeranye rero mu rugo niko karya umugore we muceceke aho ngaho ejo bundi namusanganye n'umugore abari mu kabari bari kwirira amanyama ese naguze ikintu cy'ikariso tuza we mada ubwo ntiwasanga wenda nko mu buriri wenda muri nko mu buriri ugasanga wenda muraye muhekeranye nk'indahagana sibyo kandi buriya abantu bagomba kumvikana mugomba kumvikana ahantu hose no mu buriri niwo wasanga murara muhekeranye imigongo udahindukirira umugabo wenda ntumuhe kuri icyo gisunikwa nawe ibyishimo by'umugabo abagabo dukunda umugore reka nkubwire uno mugabo n'ubundi njyewe nta kintu ntakora nk'umugore ndabizi inshingano zanjye ariko ntabwo ajya amahira kumva yihorera mu kabari ariko se ubundi reka nkubaze ngiye umugore arandambiye guhera kuwa mbere kwa gatatu arandambiye urandebera buri munsi kwirirwa kurembo ukubura utaba utwatsi utanajya no mu isoko ngo ugure ngino ndajya n'amenyo yanjye warabinyatse ndabikwima ntabwo ujya ubisiga amafaranga mugabo ndikumva ibibazo byanyu ari birebire ariko biravano bikemutse mu mudugudu wanjye mu ngo magana angahe ntago byabura ko urugo rumwe ntabwo rwananira mbega muri make gusugura muhamagara ikimundi reka ze noneho reka nze mwereke noneho reba mudugu ubu uyu mwana reba ngende imyenda aba yaguriye abana reba nk'uyu nguyu mugi ngwino hano jya kuryama dore reba nibi ngibi duhora ahubwo se uyu mwana reba ndebera n'ukuri kw'Imana ubu iyi ni imyenda koko Kishwa. Uno mwana aheruka nimumureke mutamukura amakaboko mumureke mutamucomokora amakaboko uno mugabo nta kintu amaze twagira ngo ni ijeke muri gukuru akazamara mugabo irakabutura kamara amabyi bakonje Mugabo, wari nanze ushinzwe iki madamu reka ikinzanyano ni ugukemura ibibazo byanyu kandi biravano bikemutse irakabutura ari nkawe wayambara kubera iki? Sinabuzwa n'iki? Mugabo, rahira kutanywa inzoga, ubwo unywa za nzoga bita amarira y'imbwa, harya bazita dunda ubwonko ni Ibudonde ntabwo nkakigira. Ubwo amafaranga uyamarira Muri daya. Iyo nyanywera se si yanjye? Si ayanjye mba nakoreye nako mu mitwe yanjye. Urumva afite inshingano z'urugo arazubahiriza. Stop, nitabe gafone. Siba, siba. Kasubira n'inzoga z'umuntu. Noneho tureke rero. Gusa uyu mugore ngucereke. Yes. Ureba utumye bahamagara panda kandi. Bayizane, Yego. bayizane. Unagenda n'ubundi Kajya mu cyangwa ugende gutara abantu uzawe. Uragatumba. Hari ahantu nagiye gukemura ikibazo mu rugo rw'umuntu. Ariko nka nyuma y'iminota 30 ndahita Urananije. ikibazo. Bakujyane n'ubundi. Kajya no mu rwa Nyabarongo nitakujyana Nyabarongo gusa. Sawa, ndaje. Yes. Muri sugumaze umugabo udahaha. Nanjye tuzarwana umunsi umwe. Ibibazo ubu tutari kunuka hari n'umuyobozi. Mwebwe nimurangara murarara mu rugo rutari urwanyu. Umva bamujyane n'ubundi ntacyara. Ese uyu nguyu byose uba wabiteye. Cishuro ahira abana banjye. Reba nk'ukuntu barimo barahamagara panda gani. Nibayizane. Ese ninjyana na cya gikoma wajya kunywa. Nacyo. Wirirwa wotsa amatama. Ikihe gikoma? Nakwinywera Kimwe mu kwezi. Nakwinywera Uheruka gakondo. guhaha ryari? Mana Tumaze icyumweru Mana cyose. abashaka barashatse. Nanjye narabaherekeje. Urugo rubi rwa na gereza. Igira muri Wagiye se wowe bakakujyana. Ukajya mu cyo. N'uruzi byarwanya abantu. Ukajya mu- Utakujyana na cyohoza kujyana. Rata mudugu. Mudugu muhamagarire ubuyobozi cyangwa agende yemere ko azajya yazana nkaza kuyatora. Hazana biriya cyangwa uzana umugore. Umva. Nese bana bana narabibyaranye. Ubwo hari wenda naragufashije ujya kunca inyuma. Ejo bundi nagusanganye na Nuzi yicaye aha ngaha kw'irembo agupangira utuntu ngo tuvuta. Ese ko nakugura amavuta iyo nzo wikura he? Njyewe mbuze kubaza gutya. No ibaze ukatangura amavuta. Nisiga ubuto. Ibi bintu mbakubwira. Yes. Noneho hari ikintu nagira ngo uze ufashe hano. Hari ahantu nari nagiye gukemura ibintu by'ibibazo nyine. Ariko ndi kubona hano hari akagabo ndabona karimo karigira isongi. Noneho ikintu ugiye gukora, reba ukuntu waza vuba vuba, uzuzanye n'amapingu. Akasubira.